hari n'igihe njyabaga njyanama yitendeka kuri meya cyangwa kuri komite nyobozi akaba ati beguye cyangwa begushwe ariko bose bandika ku mpamvu zaba bwite iriya template bashatse bazahindura umuntu akajya avuga impamvu agiye se mwaga Angel n'umugabo duhaye ikiganiro nge ntazibagirwa kuko ibyo yatubwiye wabonaga ko ku government ayizi n'imitego n'amatiko n'utuntu twose tuza tugutunguye n'ibintu byo gutakorana neza n'ibintu byose yabiduhayemo ikiganiro kirekire icyo kiganiro harimo abantu bagiye igihe cyaturudi Rwanda icyo kiganiro bagikurikiza ntabwo turudi Rwanda yari kumera nka kuriye iyo bara karere uba wifuza kuba uwa mbere ariko nanone hakabamo n'ikindi kintu burya nakazi udakora ngo ushimwe nicyo gituma rero n'umuntu avivamo yarazinutse nongeye kwasuhuza abakurikiye kwezi TV muri hirya no hino mu gihugu mu turere 33 tugize u Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo mu bihugu bitandukanye n'imigabane igiye itandukanye mukunda kandi mutugaragaza yuko mwishimira ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho uyu nguyu yitwa Udahemuka Kayimabre yabaye meya wa karere ka Kamonyi guhera mu kwezi kwa kabiri 2016 kugeza mu kwezi kwa karindwi 2017 ni igihe kitari gitoya ariko nanone kitari kinini cyane yamaze ayobora akarere ka Kamonyi mu minsi ishize muzi ko habaye amatora y'abayobozi bashya b'uturere dutandukanye 27 kuko tw'umujyi wa Kigali two harimo umwihariko uyu munsi rero dushaka kuganira nawe nk'umuntu wabibayemo ari umugani bajya baca mu Kinyarwanda burya ngo nta mukuru nk'umuto waribonye cyangwa se umuntu ufite experience mu bintu hari ikintu wabiziho mbere na mbere mbere yuko tuza kujya kuri kesi isa nk'aho yihariye cyangwa se ifitanye isano n'ibyawe inshingano zo kuyobora akarere ni inshingano zimeze gute kuko hari abantu nkatwe nkawe nk'itangazamakuru tubikunda kubera wenda uburyo duhuramo n'abaturage dufasha abaturage tubatumikira ukumvura bikunze inshingano zo kuyobora akarere ni inshingano zimeze gute urakoze cyane Theo mbere na mbere mbanje gusuhuza abakunzi bo kwezi TV abakurikira ibiganiro byanyu byiza mutugezaho ikibazo rero mbajije kuyobora akarere ni inshingano zitoroshye zikomeye ariko zinashoboka ni akazi nyine iyo kikajyamo akenshi hari n'igihe uvuye wenda mu kandi kazi katagusaba ko umunsi wose wawumara ufite agenda navuga yegeranye cyane akazi kenshi harimo n'ibindi bishobora kutungurana kandi byose ugomba kubyuzuza ni akazi rero upanga iyo ugapanganye neza na timu yawe ntabwo ari akazi kagoye ariko ni akazi gakomeye ariko gashoboka ibijyanye wenda n'uburyo bwo kuguhuza n'abaturage ariko reka mfite mvuga no kuguteranya kubera ko umuturage wiyubakiye nta byangombwa byo kubaka ugiye kumusenyera ntabwo abyishimira ni nayo mpamvu burya haba hagomba kubamo kubanza gusobanura mbere y'ikikorwa icyo ari cyo cyose kijyanye n'ibyo by'inyubako warumbajije burya umuturage umutunguye bishobora no kumuteranya na sisiteme kandi aba ari amabwiriza ariko iyo wamusobanuriye nubwo biba bitamushimishije ariko buriya iyo wasobanuriye umuntu ugira n'uburyo ushobora no kumubwira uti wenda ingurane imeze itya ariko gusenyera umuntu utamusobanuriye ku bijyanye n'ingurane ku bijyanye mbese ibyo amategeko ateganya kugira ngo nta nubwo ari ukumusenyera kuko ubwubatsi bwo mu kajagari bwo ntabwo bwemewe ariko nyine iyo wabashije kubasobanurira cyangwa n'ufite ikibazo cyihariye ukamwegera ukabanza kumusobanurira birafasha kuko bishobora ku iyo ubikoze huti bishobora kuguteranya n'abaturage cyangwa bikangisha abaturage ubuyobozi ariko iyo wagize umwanya wo gusobanura ufite timu ufite abashinzwe imiturire birafasha barumva hari nk'ibibazo by'imiturire wenda ntasubiramo bigenda biba hirya no hino ariko ukabona nta bisobanuro bihagije byatanzwe rero nk'ubuyobozi mugomba kwicara mugasobanurira abaturage hanyuma
ibikorwa bakabereka yuko no kubaka mu kajagari bitemewe numva ibintu byasobanuwe burya biranumvikana Yo tugiye kureba inshingano z'umuyobozi w'akarere tukareba sisteme cyangwa se organisation y'akarere ndavuga aba bakorana usanga abayobozi umuyobozi w'akarere aba akurikirana harimo abayobozi b'imirenge yose igize akarere urumva bagomba kubona raporo z'uko buri mirenge byabayemo uko ibintu bihagaze ariko akagira noneho akarere gafite team nini ingeraga abantu benshi bagana uturere barabizi akarere gafite ubuyobozi bwa police ubwingabo daso bafatanya mu unakarere mu bijyanye no gucunga umutekano kagira abashinzwe imibereho myiza y'abaturage imyubakire uburezi ubuzima kubasha gukomatanya ibyo bintu byose ku rwego rw'akarere ukazana kumatanya ibyo bintu by'imirenge yose noneho ni ibintu byoroshye burya kuyobora akarere ugomba gukurikirana akantu ku kandi na cyane ko izo nzego z'umutekano bamukorana raporo zose ejo bundi hari ikiganiro natanze mvuga yuko agenda ya May itangira saa 11 za mu gitondo no kuvuga ngo mu rwego rw'umutekano umutekano ugomba kuraruzi ibyabereye mu mirenge yose no kuvuga ngo babikoherereza mu gihe cya saa 11 ku buryo nawe ubyegeranye ukabyoherereza nyakubaha gavana bitarenze saa 12 ku buryo bigera kuri joke ku rwego rw'igihugu iterana saa moya no kuvuga ngo ibyo byose nyine ni hahandi ugomba gukorana na team nizo nzego z'umutekano n'abo basirikare n'abo bapolisi na kuko hari n'ibiza bitunguranye kandi buryo umutekano niwe ibintu byose byubakiyeho ni ukuvuga rero hari team nini ugomba gukurikirana umutekano ugakurikirana ibyo by'imyubakire ugakurikirana n'ibindi incident zishobora kuvuka mu buryo butunguranye ibyo byose rero niho ya mikorere n'imikoranire itagenze neza hari na bimwe umuntu ashobora kukunaniza kandi abiguhisha waba wabazwa ntumenye icyo kintu cyabaye ariko iyo mukoranye neza mukakorana nka timu birafasha cyane kandi imigendekere myiza y'akarere igakomeza urumva harimo n'imihigo harimo ni byose ugomba kubikurikirana ni ukuvuga ngo uburi ministeri zose ziba zisa n'izizi kuri ku mutwe ibikorwa byazo ni ukuvuga ngo mu buzima ukamenya uko ibitaro bimeze mu bikorwa remezo ukamenya ikiraro cyasenyutse mu buhinzi ukamenya uko imyaka yeze ukamenya umuhigo ku wundi kuko byose bigenda bijyana n'imihigo reka dusa nk'abajya kuri Aimable na bagenzi be muri kiriya gihe weguye cyangwa se wegujwe nibyo tugiye kugeraho ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu 2017 amakuru yatangajwe icyo gihe ni uko weguye ku mpamvu zawe bwite si bishyashya kuri wowe kuko harashize igihe batubwira ngo meya yeguye ku cyo uzi ko cyiswe Tour du Rwanda kuzenguruka igihugu cyose habaho kumvaga ba meya ngo batanu beguriye umunsi umwe bose ku mpamvu zabo bwite mbere na mbere niba atari ibanga weguye ku mpamvu zawe bwite nk'uko byadutangarijwe formire ukuntu iteye ikibazo cyawe kiragoye kugisubiza ariko nubwo wenda hari ibyatangajwe n'uwari perezida wa njyanama wanjye kuri RBA ariko akenshi na kenshi burya tujye tubwizanya ukuri nta ni ukubyandika ariko nta wenda sinakubwira senari uko yagenze ariko nahamagajwe n'urwego umuntu watuyoboraga icyo gihe wenda sinakomeza gusubiramo ibyo uko byagenze senariyo hari igihe bakubwira nibyo nakubwira ngo Tour du Rwanda uko yaje abantu babifashe nka blague ariko ofete ntabwo byari bishekeje ahubwo byasaga n'ibihu rw'amenyo urwego rwari rudukuriye nka minisiteri ntabwo uvuga ngo uyu munsi Nyagatare baragiye ngo Kamonyi yaragiye na perezida wa njyanama nawe yarankurikiye na vice perezidante ukumva Rusizi baragiye ukumva Nyabihu baragiye ukumva sinibaza yuko abo bantu bose iyo coincidence niba ari style de leadership y'icyo gihe y'imiyoborere yari iriho icyo gihe
ndumva ku ba ministers ari shyaka ari gatabazi nzi ko byagenjeje amaguru make ari nabyo nifuriza abangaba batangiye ndabifuriza ko erigari nugenda ananijwe noneho uko ugomba kubyandika ni kuriye ubwo nuko nabikubwira formule nuko imeze ya ni nka template ubwo ni nuko biba bimeze nta abantu bakuye kujya bakuraho igihu bagakuraho igihu n'urujijo so kubasha hari n'igihe njyanama yitendeka kuri meya cyangwa kuri komite nyobozi akaba ati beguye cyangwa begujwe ariko bose bandika ku mpamvu zaba bwite iriya template bashatse bazayihindura umuntu akajya avuga impamvu agiye niba yanyereje umutungo wa leta niba ari n'ibindi ari no kunanizwa nabyo akabisobanura akavuga ati ndumva naniwe mu mutwe kuko hari n'igihe iyo ufite timu mbi hari indwara ikunda abantu bakunda kuzira yitwa stroke ufite timu mbi ushobora no kurwara stroke hari igihe rero wumva umutwe ushyushye ugahita wandika ukagenda ahubwo ubwo nifurizaga baba bagiyeho nabonye bari no mu mwiherero igishari ibiganiro bazaherwamo bazabikurikize kuko turi gabiro mu itorero kuko burya komite zose zigiyeho abajyanama bose bahita bajya mu nk'uyu mwiherero bagiyemo iminsi irindwi ni ukuvuga ngo hari ikiganiro nibuka cyatanzwe ubone inspector general wa local government yitwa Semwaga Angel ni umugabo waduhaye ikiganiro njye ntazibagirwa kuko ibyo yatubwiye wabonaga ko local government ayizi n'imitego n'amatiku n'utuntu twose tuza tugutunguye n'ibintu byo gutakorana neza n'ibintu byose yabiduhayemo ikiganiro kirekire icyo kiganiro harimo abantu bagiye igihe cya Tour du Rwanda icyo kiganiro bagikurikiza ntabwo Tour du Rwanda yari kumera nka kuriya ariko nanone harimo n'abagikurikije bagiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi uraguza ni kimwe cyo kunanizwa kuba wagerageje ariko ukananizwa kuba wagerageje ukananizwa cyane cyane ko buryo iyo uyobora akarere uba wifuza kuba uwa mbere uba wifuza kuza mu myanya ya mbere y'imihigo ariko nanone hakabamo n'ikindi kintu burya ni akazi udakora ngo ushimwe ako wenda ni akantu nakwibira ni akazi nkanjye nibuka ko mu gihe namaze umuntu wigeze kunshima ni minisita w'ubuhinzi Dr. Gerardine Mukeshimana niwe wigeze guca muri Kamonyi yarambwiye ati nabonye ibishanga byose ari green twari mu nama y'ubuhinzi irebana n'ubuhinzi bya human security ku ntara numvise nshimye numva ngize courage kandi iyo abonye ibishanga byawe biri green ukora ku buryo bizahora ari green iyo rero bagushimye nk'ako kantu cyangwa uri uwa mbere muri mitiweli nawe urumva bigushimije ibindi byose wakoraga ntawe ugeza kubwira ati kugira ngo ushimwe muri nzego zibanze biragoye uwo muco nawo waba wiga abayobozi bacu ku ntara y'abaminisiteri umuntu wakoze neza mubona bashima umuntu bakamuha igikombe gusa ariko ukeneye no gushimwa noneho n'umuntu direkite wawe ubujyanama byo kuko buryo ubujyanama rigiye bijyana no gushimwa mbere y'uko umuntu uzageraho weguzwa cyangwa se bakubwira ngo yegura kuya n'ubujyanama buba bukwiye kuko hari n'igihe bitari ofisiyeri gusa ngo umuntu akwandikira ibaruwa akaba yanakubwira ati nyamuneka hano bigenze gutya cyane muri iyo rero bitakubayeho nta n'ubwo ubasha kwikebura ni ukuvuga ngo uba ukwiye no kwicarana n'umushefu direkite wawe akakubwira ati urakora neza timu murakorana neza nabyo bakabibashima erega burya niyo bamukoranye neza nabyo nibyo biteza imbere iki akarere ni ukuvuga ngo rero abayobozi bazige n'umuco wo gushima abayobozi bo ku rwego nk'urwo ntarindiho hari ibintu bibiri nzabukotinga perezida wa repubulika Paul Kagame yigeze kuvuga ku kijyanye n'abayobozi bakora akazi ariko ubwabo hagati yabo batumvikana mu nzego zitandukanye hanyuma aza no gukomeza kuri icyo ngicyo kijyanye no kwegura aravuga ati baba batubeshya baba begujwe nshaka ko icya mbere ubanza ukatubwira ibijyanye no gutegana imitego ibijyanye no kunanizanya n'abantu murakora inshingano murafatanya kugira ngo umusaruro utangwe
ariko mwagafatanyije cyangwa se wakagufashije akaba ariwe ugutega imitego umuntu wabaye mu izo nzego nawe warabibonye ibyo bintu ni ukuvuga burya nyakubahwa perezida wa repubulika burya burya hari ibyo wenda abandi bahisha wenda burya ntago abasha kubihisha kuko ibyo yavuze ibyo nibyo ariko buriya uretse kuvuga nibyo by'imitego hari naho yigeze kutubwira turi mu mwiherero ati harya ngo nuko mukorana n'abo mudashaka urumva ko ako kantu yakavuze igihe yamanukaga azaho mayors bari bicaye ku kibazo cy'umavunja bararana n'amatungo hari ibintu byinshi yihanizaga abayobozi b'uturere icyo gihe kuko yanavuye kuri high table amanuka yaka microphone araza ati mayors ati muri hehe icyo gihe ndibuka ko nibuka yuko yavuze ati harya ngo nuko mukorana nawe mudashaka ni ukuvuga ngo byose nyakubahwa perezida wa repubulika burya babizi ibitubaho ibyo byo gutegana imitego ibyo byo uretse na nyakubahwa perezida wa repubulika ariko sinzi n'undi mu minisita wabivuze niba Mporiki yigeze kuvuga mu mwihero wa RPF avuga ati guhera mu gitondo usimbuka imitego watewe nawe mukorana ugatinda gukora akazi kubera ko wabanje gusimbuka imitego utegura imitego hari amakesi wera sinavuga imwe ku yindi ushaka kuduha nk'imwe wenda urugero rw'iyuzi yarabaye kuri mugenzi wawe aya njyewe ndinibuka ko bigize ngo sinzi umuntu ariko burya ntawe uyoberwa umwibye aheberwa hamuhishe nibuka yuko nigeze kuba ndi ngomba ko hari igitifu ngomba kwimura nkamuzana ku karere ko kuyobora bone guverinance ndatinda ntinda kumwimura ariko nagombaga kubikora nkurikije procedure ya mifotara na rariga nakoresha bakakoresha n'ibizamini ariko hari umuntu wirukanze ajya ku ntara ajya kubwira governor nyakubaha governor icyo gihe yari umudamu witwa Ntwano muri Rose nuko yambereye umubyeyi mwiza akanyihamagarira mu nama y'umutekano itaguye ati kuki bavuze ko wansuzuguye ni ibintu nk'ibyo ati haramea bananiza antanga urugero ndavuga se kora riga twavuganye ko igomba kuza gukoresha ikizamini mbese narisobanuye uwo munsi icyo gikombe cyarandenze kuko yahise amenya ukuri icyo gihe nari nagiye kureba Deje Rugamba Egide niwe wari uriho ubu ndumva hariho Radisilasi hari mubwira ko agomba kunkoreshereza ibizamini imyanya itarimo abantu ikababona ariko urumva ko nk'aho wari umutego umuntu uguteranye na chef wanjye direct yarinde yari nyakubaha gavana ni ukuvuga rero nuko yabashije kubimbaza hari n'utabasha kubikubaza agatafata icyemezo agahita gufata icyemezo cyangwa akavuga ati akabiba yadubwira nke inama y'umutekano itaguye uze abantu babayigize iyi ntara ni nyakubaha gavana ni division commander uraho ni RPC ni za NISS ni immigration n'abameya umunani b'intara y'amajyepfo ubwo abandi nabanditse ibinama ariko nk'uwo wari umutego bati wigometse kuri guverinoma wigometse kandi wakwisobanura agasanga abonye vraie version ni byo ndenda nguhaye urugero rumwe n'abandi bagenzi banjye uza wenda sinjye ukoresheje interview ngiye nyine hari n'abandi uzabaza babibayemo na buri wese yaguha kaye itandukanye n'iyundi wowe ukurikije uko wabibonye byakubayeho ndetse n'ibyabaye ku bandi bameya birashoboka ariko ushobora kuyobora akarere ugasoza manda cyangwa se ukaba wanayigura cyangwa ukayiguzwa ubizindutse kuvuga uti singiye ubonye bino bintu bivamo ariko Theo wibaze n'impamvu namaze igihe kingana gutya ntavuga ni ukuvuga ngo urabanza ukirometa ukiyakira ukagasubira mu buzima busanzwe nk'uko nsanze mu rugo cyane cyane ko umuntu aba ari mukuru ubuzima burakomeza ariko abenshi urebye umuntu arazinukwa ariko singiye gutera ubwoba cyangwa guca intege bagenzi banjye bagiyemo bashya
nibakorane neza nka team ibyo by'imitego bagerageze kubiminimiza kuko turi human being umuntu ni mugari umuntu aragoye sinakubwira ngo nibagerageze babiminimize wenda ntihaburamo abantu bateye ukwabo ariko bagerageze bakorane neza kandi uturere tuza performing ni nabyo mbifuriza RBC kigo cyo cy'ubuzima cyagaragaje ko mu banyarwanda miliyoni 16 zituye igihugu harimo abarenga ariko hagatona navuze ko igihe maze ntavuga iki gihe nabonye ni ngombwa ko navuga kugira ngo ngire inama abashyashya hari umuntu yavuze ati si ubu nicyo gihabonye cyo kugira abantu inama igihe ni iki nyine wa mugani wa PS igihe niki iburiya igihe cyawe kiragera ukavuga utireka nange niba ari contribution yange ntanga nyitange kuko igihugu cyacu umurongo gifite umurongo nyako wa president wa republika agiha na system iyobora ntabwo ikwiye kuvangirwa na identity ntabwo ikwiye kuvangirwa n'abantu ku giti cyabo ibyo nifuza Nanimbajije ko ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyavuze ko muri miliyoni 16 zisaga zituye igihugu abarenga miliyoni 2 bafite ikibazo cy'ihungabana cyangwa se cy'ubuzima bwo mu mutwe muri abo miliyoni 2 ngira ngo nta cyiciro cy'ishiki cyatoranyijwemo abantu ubona inzego z'ubuyobozi niyo mikoranire n'iki bidashobora guhungabanya umuntu mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe byabaho kuko akenshi uretse nko kugira umutima ukomeye hari nuvamwo no kongera kwiadapta mu buzima bwo hanze bikamugora cyane cyane iyo utamenyereye kuba washabika ngo urebe ikintu wabaho ni ukuvuga ngo burya umuntu ukumara itrese araguhungabanya ni cyane ko burya hari igihe umuntu aba afite ibyo bibazo byo mu buyobozi ufite n'ibindi biri social nk'umuntu twese tugira ibibazo hariwo wafite ibazo ariwo hazamo n'amabanki hazamo n'ibiki hazamo hariho nuvamo kugaruka muri societe kubera ikintu yitwaye bikamugora naryo ubwabyo nihungabana ari kuba wariteye kuko buriya kuba mu karere n'ukugerageza kubana neza nabo na team mukorana n'abaturage nk'ubu hantu nayoboye n'ubu njyayo rwose nkisanzura n'abaturage turaje twabanye abo cyane cyane ko ari iwacu ariko wanahungabana harimo n'abavamo rwose bagahungabana n'ubuzima kongera kwirometa bikanga na cyane kuba warahuye n'abantu b'ingeri zitandukanye ariko nizere ko ubu timu zigiyeho ni nacyo ndimo nifuza ngewe nifuza ko timu zigiyeho za bakorana neza iyo mitego ikavamo bakagerageza kubana neza no gukorana neza na cyane ko iyo bugize ingaruka bibagiraho ingaruka mwese ni ukuvuga izijyanama nabonye n'umubare waragabanutse nibwira ko zitazaba nka bwa buro bwinshi bakitwa abajyanama nyine bakagira inama za komite nyobozi zigiye na cyane ko nabonye ari n'abashyashya benshi ese ubundi ko bitwa abajyanama mu by'ukuri bagira inama komite nyobozi cyangwa urebye imikoranire utureke uko inshingano ziteye sadepa y'akarere ku kandi uzabona hariho komite nyobozi igenda yose ukabona na biro ya njyanama iragiye ni ukuvuga ngo harimo n'abantu erega bananiranwa no mu mafamiye abantu barananiranwa famiye ugasanga murumuna na mukuru ntabwo bumvikana bibaho turi abantu turi ku isi ariko hari igihe neza byanga biterwa ariko n'akarere sinzi niba ari imiterere y'ahantu abantu bakomoka usanga hari aho bikunda kuba buri gihe wenda sinadoma gatoki wa mugani w'abarundi ariko nawe ura nk'umunyamakuru uzu turere bikunda kubaho buri gihe yego hari abajya bavuga yuko inzego z'ibanze zishobora kwangisha abaturage ubutegetsi birashoboka ingero wowe niwo zifite ubwo nka iriya myitwarire ya gitifu wa muhondo ubwo ni urugero mpise ngo hari uruhise runzamo gitifu wa muhondo ni muri gakenke
cy'umumotari akantu kaciye ku social media umumotari wari muhirikira bamuhirikira mu kintu cy'ikiraro nk'uriya why not atakwangisha abaturage ubuyobozi niyo mpamvu bari abantu babakwiye guhita bafatirwa ibyemezo kuko kwikigiye ntabwo twakagombye kuba tugifite abantu bameze nk'aba burugumestre bakera bazarutobwe bazakomine rutobwe bitwaga barukaragamire ntabwo twakabaye tukibafite umuyobozi akwiye kubana neza n'abaturage ntabamenase ni ukuvuga ngo rero byabaho ko umuyobozi furani umuyobozi runaka ashobora kwangisha abaturage ubuyobozi ibyo rero nabwo inzego za arbitrage buriya ministeri ubu n'ejo bundi yari ikiganiro natanze mvuga nk'i minister nyakubahwa Gatabazi uriho akwiye kuba arbitre mwiza kuri iyi manda nshyashya ntaza n'ubushize narabivuze ko bakwiye kujya babanza bakajya kureba muri VAR n'ibya byuma aba arbitre barebamo ntuhite uhubuka ufatira icyemezo umuntu nk'icyo gihe nakubwiye cyo kuntara kandi nk'inzego ukajya kubona ukabona nk'umuntu arakwatatse twari dufite umuntu ntabwo nzamwibagirwa twari dufite umuntu buriya abantu bo muri uniform nta kibazo mugirana ahubwo bariya abantu twari dufite umuntu we wenda buriya namuvuga on camera nibuka ko yitwa Fere ni ushinzwe ibintu bya NSS mu majyepfo nibuka ko nta mumeya w'amajyepfo mu bo twavanyemo atamenashije ni ukuvuga ngo niri ibyo bintu rero nabyo bikwiye ku buryo kumena se kumva burahungabanye sinzi niba kiriyo ariko niba ariyo kabisa agerageza azorohereza bashya bagiyeho kugira ngo batazamusigara mu mutwe nk'uko yansigayemo ubu muhuye utakiri mu izo nshingano hari icyo wakumva bigungabanyijeho duhuye twaganira nanamugira inama nanamubaza niba ariko agiteye ni ibihe bintu ibi byose ni ibyo wagiye umenya uri mu karere ariko ni ibihe bintu uvuga uti umunsi bangira meya hari ibyo natekerezaga ku karere cyangwa se ku nshingano naje gusanga bihabanye cyane n'uko nabyibwiraga nagiye mu karere mvuye ku rwego rwa minisiteri nakoreraga muri minisiteri y'umutekano mu gihugu njya mu karere nzi ko iyo ufite abajyanama icyo gihe bari 27 bari 27 havuga nti komite nyobozi numva ko nyine tuzakorana nk'uko nakoranaga n'abakozi ba minisiteri nk'uko nakoranaga na minisita na PS wanjye n'abadirekitazi n'iki ugeramo ugasanga ni ibintu bihabanye ni naho uhita utangira ko iyo mitego nta n'iyo ubumenyereye iyo uvuye kuri national level ukamanuka muri local government uratungurwa kuko hari nk'ukuntu winjira mu karere umuntu wa mbere muhuye ngo ibintu ngo uzabishobora nyine babanza kugutera ubwoba ni nka kuriya umunyeshuri iyo ukinjira nko muri kaminuza nduva ari izi Butare iyo tukinjirayo barakubwiraga bati umwarimu witwa nize urugero porofeseri nize urugero ati nta muntu ujya mutsinda umuntu ubikubwira akaba ari mu wa kabiri wese kuki aba yaramutsinze ni ukuvuga ngo umuntu wese wagutera ubwoba ubu nta bwoba bwakabayemo ahubwo buterwa n'amasituwasiyo n'amakesis ugenda uhura nayo y'utwo tuntu tw'abantu ku giti cyabo bagenda bagucunganisha bagira gute wicaranye n'umuntu ahantu urimo urafata amakuru cyangwa buriya tugira n'ibyo bita Fredo Lance nyuma rero ntiwazijyana kuri aritari mu kiliziya uba ugomba kwicarana na DPC n'umukuru w'ingabo n'uwa polisi mukagira ibyo muhuza mukanaganira ariko hari n'igihe uwo muntu mutandukana akabakoze nk'akantu utimusize ahantu ugasanga nabyo bibaye
bikakubuza ne ukagira n'ikibazo kiri sosiali bikanakubuza no kwicarana n'abantu ukajya uhita witahira ariko nta birenze umugani waba bana b'iki gihe muri kare akazi nta birenze udahuye n'ibikwazo by'abantu wagakora kandi wakagenda neza hari ibintu bicuza wenda uvuga uti buge nayo baraga karere ka Kamonyi ibi nibi nakoze ndabyicuza oya nanakimwe nanakimwe numva narakoze ibyo nagombaga gukora kugeza igihe nagendeye hari cyo twavuze cyo kuba wabwirwa kwegura wabakubwira ngo wegure cyangwa se bakomeza ukegura ariko nka perezida wanjye yanambye cyo yese gukurikira uziko mbere yavuze ngo ntabwo ubyubwegure bwe ngende twaravuga n'icyo gihe ntabwo ndaba niba bari uko yeguye ariko ibyo byose yarabizi mu byukuri ndetse na guverineri icyo gihe mureshya nkana nawe yambwiye ko ataramenya yuko ibaruya itaramugeraho ariko nyuma yitwaga Karuranga Emmanuel nyuma aza kuvuga ibijyanye cyangwa se ibyatumye wegura ngiye twaravuganye ambwira ko wari umaze igihe ukora amakosa mu kazi imyanzuro y'inama njyanama ikirenzeho ngo amaze igihe kirekire waranze kuzajya witabira inama njyanama z'akarere nk'ibyo ni ibintu yatangaje ntabwo ndi bujye kuvuga niba ari ukuri cyangwa atari ukuri ariko gutangazwaho ibintu deja umaze kugira frustration y'uko wakuwe mu mwanya hanyuma hajeho izindi komantere zisobanura ariko hari ibintu ubundi biba bigomba gukurikiza procedure kuko buriya baba bakwiye no guhamagaza umuntu bakamubwira bati amaze igihe atitabira inama njyanama hari nk'inama njyanama yabaye nyisohokamo ngiye ku ntara mu nama itagwe y'umutekano y'icyo gihe nakubwiraga icyo gihe urumva perezida wa njyanama agombaga kumusaba kubimumenyesha Karuranga namaze kwandika njyana na sekretari wanjye Imana imwakire yitwaga Nyantwari Rafiki muharire iretire ijya ku imwe nyohereza ku ntara indi nyohereza kuri ministeri ndanahamugeza indi nyishyira perezida wa njyanama nayisize mu biro bye ariko ndamufotora yamwohereza kuri WhatsApp ntabwo icyo gihe asubire umuntu yasubiramo uko byagenze icyo gihe nagiye no kumureba mu rugo yari yaragize n'ibyago aherutse kubura umwana icyo gihe ndibuka ko yakuyeho telefone ugiye kumureba anahari twabisubiramo akuraho telefone ayikuyeho minisita w'icyo gihe kaboneka aramuhamagara telefone arayibura kuko ntabwo nigeze mpamagazwa n'urwego nari umwe ngo rumbwire ibyo ngibyo wambwiye gushyira mu bikorwa imyanzuro hari n'ikintu yavuga ngo kigiye ngo ufite imyitwarire idahwitse ngo ku buryo ngo n'abaturage wayoboraga ngo hajya kuba bikunenga si ibyo ni ibintu amagambo umuntu yakwiye nuko bataha umuntu umwanya ngo yisobanure bahita bahubuka n'izo vare ntibazirebe ni ukuvuga ngo icyo gihe kuko icyo gihe ndibuka yuko yabwiye minisita ntabwo yagweramo yamuhamagaye amakuru yose ndayafite amubwira ko amubwira ibyo ari buvuge yahamagaye umudamu we ubwize amazina nanze kwirirwa nyavuga aravuga ati bwiye umugabo wafungura telefone arayifungura bamubwira ibyo ari buvuge kuko narabiye iri andami na roke nibwira ko n'abanyamakuru bagiye kumubaza bitwa ba Uwimana Ferdinand n'abandi bamubajije nawe afite template y'ibyo ari busubize ariko nta na hamwe nari narahamagajwe ngo mbibazwe nicyo gituma rero n'umuntu avivamo yarazinutswe kuko ntibaba bakurikije procedure ntugo gufata icyemezo bakakigufatira waba uhari waba udahari ubwo ntabwo nagiye muri in deep ubundi ngiye in deep n'amasaha abiri twayama ndibuka ko namubajije nti iyo myitwarire idahwitse ni iyihe nanjye yarankubye ntabwo duheruka kuvugana nyuma nawe yahise yeguzwa ubwo nawe yibaza impamvu yagiye sinyizi sinkeneye no kuyimenya ariko nawe nk'uko nakubwiye uwo muntu wo ku ntara nawe nk'iyo situwasiyo nyuma yo kumenya yuko ibyo yavuze nawe atari we wabivuze yabibwiwe wigeze umurakarira wigeze umurakarira kumva ko nawe yakoreshejwe ibyo yavuze nawe si we wabivuze yabibwirijwe na kabari yaravuze ngo nawe si we ni na arubitire w'icyo gihe
Wigeze wongera guhura na Kaboneka nyuma yo kuva ku mwanya wa meya? Oya, sindahura nawe. Oya, twahuye twagiye kwamamazanya kwa Perezida wa Repubulika kuko nkiva aho uribuka ko hahise hakurikiraho amatora. Sinari kureka kujya kwamamaza umukandida. Twahuriye ndumva ari Rutare. Rutare twagiye kwamamazanya kwa Perezida wa Repubulika. Bigenda no kugana ku musozo nongeye kumubona Ibumbogo naho twagiye kwamamaza. Ndamubona nyine turasuhuzanya. Duhana peace. Umuhuye mukaganira umwanya niyo w'umutoya bamubwira iki? Twaganira bisanzwe nk'abagabo. Namubwira bitewe n'ikiganiro cy'abagihari. Mumuhaye nk'abasubira mu ari abantu baba n'abantu bakundanye igihe bakora kuko ari burya twapfuye iki cyangwa se burya nyamara uko biri kose hari ndi warananizaga ntago nta kintu bamubwira ku nshingano cyangwa se kubera ko ntakizirimo ntabwo nagarura iki kiganiro nakigwa nk'umunyamakuru kugira ngo n'abandi mbifurize imirimo myiza ariko ndumva twaganira ibindi duhuriye nk'ahantu baba batirishije twaganira ibijyanye na kiliziya kuri mace tukaganira niba kuri karindwi hapfuye cyangwa kuri kabiri twahurira muri arena tukaganira kuri afrobasket nuko byagenda ariko buriya nta nubwo kabura umuntu ni umuntu ujya wumva hari waramubabariye wenda aho bitagenze neza ko ubanje kubitekereza wagira ngo ugishe umutima inama wumve niba koko waramubabariye nagishaga n'imana inama so ntekereza ko abayobozi b'akarere n'abayobozi bakomeye kubera ko ugiye ukareba mu inzego z'ibanze uburyo zubatse ibikorwa byinshi bigera ku baturage bica ku karere usanga na raporo zijyanye n'abaturage uko bahagaze niba ari mituweli n'ibiki tujya tuvuga ngo karere kanahagaze gutya hagaze gutya ni izihe nama waha abayobozi b'akarere muri rusange ku isura bakwiye guhesha ubuyobozi bukuru bw'igihugu kubera ko nibwo ubuyobozi bukuru bw'igihugu navuga abaturage babona hafi yabo sinzi ukuntu nabonye ku myenda barimo bakorana hariya bahanditse ngo umuturage ku isonga isura y'akarere nk'uko byanditse kuri ya myenda barimo bakorana za mucaka ndibwira ko mu gitondo bazikora nibwira ko umuturage bamushyira ku isonga nabo ubwabo bakunze abaturage nabo ubwabo babana neza kuko umuturage we wamubaye hafi na mugenzi wa gaca hirya akamuba hafi ni hahandi nyine timiri biri gukorane kuko uwo muba mugomba gukorera ni umuturage niba nyakubahwa Perezida wa Repubulika avuga ati ibintu byose bishingiye ku muturage ubukungu bw'igihugu bwacu ni abaturage b'iki gihugu bakaba bagutoye niba ubukwiye kuba hafi ntuzagende ngo wigagaze burya njyewe hariho umuntu abantu bajya muri ya myanya ukabona ntashaka kuntu no kongera kuvugana n'umuntu kandi ari we uguhemba bagomba rero guhesha isura y'igihugu yego uturere twose ntabwo tuzaba utwambere mu mihigo ariko byibura niyo bagira uwa mbere n'uwa nyuma bagomba kubaho ariko amanota akaba yazamutse ntibibe nka kwa kundi hari uturere twigeze ku mihigo 2019 ku buryo akarere ka nyuma kaje gafite nka 50% ariko igihe cyacu ndibuka ko akarere ka nyuma icyo gihe ndumva nge nari mfite 75.28% nari uwa 13 akarere ka nyuma icyo gihe kari gafite 76.9% gutyo n'umunani twari twegeranye rwose abantu barutanwa ibice ariko ukabona ko uturere twose twakoze progress rwose progress y'imihigo reka dusoreze ku kijyanye n'itekinika mu bijyanye n'imihigo hari abavuga bati n'akarere gashobora kuba ka mbere kubera ko habayemo gutekinika ariko twene kureba mu mihigo turebe muri rusange kijyanye n'itekinika kugira ngo kubera ya mitego kubera kwa kuba ugukura ashobora kutakugira inama ukifuza ko watanga ibintu mu buryo ubunubu kugira ngo bigaragare neza imihigo nibwira ko ibyo wenda by'itekinika njyewe ntabyo nasanze kuko icyo gihe twari twabaga evaluwe par
ikintu cyakoreraga muri primatire hari kitwa iPad niyo yazaga kutwevariwa kandi ntiwavuga ngo abo bantu yego niba nicyo kimenyane cyabamo abo bantu bazaga batakuzi barazaga mukirukankana bareba umuhigo kuwundi no kuvuga ngo mwamaraga iminsi nk'itatu imirenge yose mwayijagajase bakava mu karere kawe bakajya muhanga bakajya no kuvuga ngo abo bantu bazaga nta maranga mutima nta na teknika kuko iPad nibwira ko imihigo y'igihe cyamanda twatangiye imihigo nagiye mu mihigo ibiri wa 2015 naje nkomerezaho mugenzi wanjye Jacques yarageze nkomeza umuhigo wa 2015 na 2016 na 2017 na 2017 icyo gihe habagaho ariho n'imihigo y'urubyiruko icyo gihe nduva kare kacu karabaye akambere mu mihigo y'urubyiruko ntaho wagushimye bwo icyo gihe bwo baranshimye baranshimye nibutsa handi ubwo ngubwo nashimiwe na minister Minagri n'icyo gihe nshimirwa na n'inama y'igihugu y'urubyiruko reka tusoreze kuri Aimable uyu munsi muri ya integration muri societe isanzwe akaba umuturage usanzwe akajya ahura n'abaturage bamwe yafatiraga ibyemezo gahora nabo bakoranaga gahora n'abamuteza imitego n'iki ariko akagera aho akiyintegra akaba umuturage utari muri za nshingano ugomba kurwana n'urugamba rw'ubuzima twese hano ku isi turwana narwo uyu munsi Aimable ari hehe hameze gute uyu munsi Aimable ari i Kigali navuyemo kubera na ziriya nshingano nagiye muri mu nzego z'ibanze ndangije amasomo ya masters mvuyemo rero kuko hari hasigaye nk'amasomo abiri na teze urumva kare akazi ntago teze yo yarahagaze nayo narayiparitse ariko nahise njya kuyirangiza ndangiza 2018 masters mu bijyanye no gukemura amakimbirane ari nabyo nkubwira nti n'uwo muntu wanteze umutego naramubabariye kuko ntabwo waba warize gukemura amakimbirane no kwimakaza umuco w'amahoro ngo ugirane amakimbirane n'abantu ahoraho ubwo nabona bakoreye hostage ni ukuvuga rero ntaho ndarwara n'ubuzima nyine by'i Kigali cyane ko Kigali nari nyimenyereye ntabwo nari mushya muri Kigali ntangiza masters yanjye ubu ndashaka gukomeza PhD nkagaruka amashuri ni menshi hano haza umutwe ndawufite uracyakora neza nkaza nkigisha cyangwa nkakora ibindi ariko ndaho nta gutekereza se ko wenda n'amashuri ukagenda azamuka na experience mu myaka baravuga uti azabona wenda rimwe nk'inama y'abaminisitiri uba yashyize mu myanya ndimo ibyo ni umugambi w'imana cyangwa ni ibintu biza utateganya ubwo ugomba kurwana n'amayisha icyaza kikaza kigutunguye ariko nyine umuntu ahora ari tayari ariko ikintu bamushinga yagikora inshingano wampa izo arizo zose ubu ngubu maze no gutuza urazikora neza rwose nta kibazo reka udahemuka Aimable ngushimire ku mwanya waduhaye ndetse n'iyo experience n'ibyo bitekerezo n'izo nama wageje ku bantu batandukanye reka mbigushimire narakwifurize gukomeza kugira ibyiza haba mu buzima busanzwe ndetse no mu buryo navuga buri professionnel mu kazi mu masomo uri gushaka gukomeza gutyaza ubwenge nanashimire kandi abakurikiye ikiganiro nabo baraza kuduha ibitekerezo muri bo nzi ko harimo n'abakora muri izo nzego muri RARIGA muri local government mu nzego z'ibanze zitandukanye nabo reka mbashimire kandi basabe nabo baduha ibitekerezo kuko uhereye ku rwego rwo hasi ari rwo muturage ukagera ku rwego rw'ejuru rw'ubuyobozi ni ugufatanya kugira ngo dufatanye kubaka igihugu ibihe byiza.